tujye mu makipe rero haravugwa miki mutangazaje nabonye umbwira uti muri Lyon Sport iravuga iti ababa no kwisuzuma utari ko irashaka guprofita amasaha make asigaye kuri Mercato ikaba yakora kuri telefone ya president wumve kahari Jean Fidèle yajya mu byese uya Araga sinziriye wihaguruke noneho yigiriyemo nabonye umbwira ngo Lyon Sport irashaka rutayizamu ubura ariko ibarutayizamu babiri arimo guhiga bafatika aravuga ati umwenda mumanura ko yavuze ati ibyo by'abakinnyi nge n'ibindi arasezera ariko ayikubwira ngo mumanure rutayizamu asezera heza muri Lyon Jean Fidèle hagaje kutazagaruka ahubwo ukabanza utubwire umwataka ibyo nabyo uraza kubitubwira andika mu witwa Akem Taiwo Ende Akem Taiwo nyereka Jean Fidèle yihagurukiye aravuga ati ngiye gushaka rutayizamu ndakubwiye ngo ubu ngubu ari ku isoko mpuzamahanga afite ba rutayizamu babiri agomba kuvuga ngo byanga ikofi yanjye yange ariko nabaganirije Presha ikipe yiriho nakibonye iki rutayizamu kibyanwa imyaka 26 kivuka Nigeria kikaba ari center forward Akem Taiwo kikaba gikina mu ikipe ya Lemo Stars yejo bundi se yafarira bacyari kirimo bakina na Farira kanze ndebe reba ko byoroshyera bakina na Farira ba cyari kirimo kore Monsters yasezerwe na Farira bibibye wareba mu mukino ubanza ariko umukino ubanza ubundi ni uwo mwiza kuko ni The Monsters yatsinze 2-1 mu mukino wabereye muri Nigeria asanga wenda cyari kirimo kikanatsinda n'igitego da umukino ubanza Akem Taiwo batsinzemo 2-1 batsinda Farilaba mu mukino ubanza mu mukino wo kwishyura Farilaba irabiba ibatsinda ibitego 2 ku busa ese muri uwo mukino ubanza yari arimo ntabona nawe ubanza urabubonye lise yabanje murayibonye ndayifite abatakaga se nindi ndayifite atakaga uwitwa Ifeya Nijoni aneyemena bakanagira uwitwa Ahmed Akinyele nibo babiri mbona bayatakiye nabanje mu kibazo basimbuye se namubasimbura nawe urumva wenda na manager ni kwa kune washakira akarya umuntu nyine nawe yirebe ntiriho se kuri interineti irarambuye rwose Akem Taiwo ntari izina nawe urimo hanyuma se nawe amateka ye wasa ubonye nta tuntu kuko nta kimuvugaho uretse kuvuga ko ari muri Lyon Stars gusa ariko mutanza icyo utubwira Jean Fidèle ngo yihagurutse nta kandi nkubwira ngo yahagurutse ariko ntabwo yagiye muri Nigeria kandi nkubwira ngo aba manager numara muzengurutse iya Afurika ayiga umwataka Akem Taiwo arimbona nuko yari yaragiye mu Barabu bamukuye mu Barabu ntabwo yavuye mu Barabu ajya Lyon Stars ko hano babindeye wenda bari mu gushakira akarya abandi cyane byangombwa arabona oya usanga aba manager mu gushakira akandi karyo kuko sizishyize ikinye muri iki Lyon Stars sizishyize ikinye reka ndebe mu ya season ishize njye burya bataka bajajaba Ko mwataka urashakisha uburyo mwataka bashaka akaryo ugomba kuzengurukana nako ahubwo ushaka ifoto y'ibanze umubo kubitira abantu bamubona Akem Taiwo nawe wasanga afite cyamutangaza uratubeke Jean Fidèle yigiriye mu by'abakinnyi cyangwa ari muri gaza kora kuri telefone muhamagare wasanga afite urusebero gera hehe rw'umufunzo ubwo ushobora kuba wamamagaye telefone ya Jean Fidèle yazi amaze iminsi itatu ubwo ni ngombwa ko ubundi se ntashobora kujya mu bye bitari iby'abakinnyi kandi nkubwira ngo yagiye gushaka rutayizamu ariko nanjye amakuru numvise Lyon Sport ngiye gushaka umwataka ngo rero mutazajya birahura n'ibyo atubwira gushakira ariko uwo Taiwose Taiwose si ntitwamubonye nyine akantu kamwe gusa afite amakipe yagiye akina mu Fosse ntabwo reka tumushyire kuri ca n'abantu bamurebe arimo araganira na Rio hari igihe uzerekana n'igihinzi oya ni igikinnyi cyangwa ikidodo inkweto reka twereke abantu ngo sabo ntiyagiye atubwira baramine ba sinjya nshidikanya kuri mutanga zagiye yambwiye umukinnyi ahubwo bishoboka kuba ari ibyo rwose bishop dushyirireho iki cyataka bareba banze barebe itako gifite n'icyanwa
ibigwi muri Remo Stars list ushaka na list ya Remo Stars y'umwaka ushize niyo ndi guhiga urebe kukibona Remo Stars squad kuko mbona banakerekana gisinyara Kisinya hizi. Akim Taiwo ntago bakwere kudutego naci kabisa avuga ngo signed prolific striker ngo niki muri cyateza ngo gikaka cyanyacyo mu kinyamakuru ugenda ugiye musome ngo ni prolific striker yakiniye ni ipwa MMF yiwabo hariya muri 2010 MFM urayizi ndayizi Remo Stars yarayigarutse mu bwa kabiri niba rutayizamu ikipe ishobora kugarura kabiri yarasohokeye igihugu ni rutayizamu ariko ntako nabitego byose bigaragara nyine wowe nakubwiye amaze ibitego maze gutsinda ko nabibuze muri shampiyona Nigeria ibitsinze wa muntu ibitego icyenda Champions League umuntu wabuze ikipe rero imujyana muri Confederation Cup cyangwa na Champions League abaraho ni wambwiye ko ufite batatu mutangazaje undi ninde bwo uyu mbonye ntabigwi nsindi kubibona neza uyu nta rwose ntabigaragara aha van ikindi kivuye ko judge abamubara bo ntabandi twabona byaravunitse ariko mutangazaje arakane bavuze hari ikipe zisezerewe ushobora kujyamo gutyo ukavuga uti iki kiruta izamu icyo ndakemera ndabeshya icyo ndakemera ikipe isezere muri za CAF Champions League uvuye gukina Champions League ukaba wavuga uti reka dufate iki ngiki aho ndabyemera yaba ari ibyo tubwiye Jean Federal nawe uyu nguyu utanakina Remo Stars ariko wowe uyu nguyu umva ikibazo noneho kindi wagira ariko wowe yasezerewe abasaba rokritomani cyangwa se n'iki none nyine niba mutangazaje atubwira ko Jean Federal yahagurutse niba yahagurutse nyine ubwahagurukanye amafaranga ndetse yahagurutse agiye kuganira gusa ashobora kuba nyine yajyanye igifurumba gifite tubwira ikindi gikintu tumve niba nacyo kivamo ubwo uwo rwose icyo tubwira atubwira ko iri ku isoko yatubwira undi umwe undi kuguzu uzi nkuyu uri kutubwira mutangaza urumva namye nta n'ikipe afite umuntu udafite ikipe n'ubundi azaza atari fite ushobora gusanga yaruka ikipe nko ni fare nganye nyine mu kwa gatanu cyangwa yaravunitse nyine akaba ari nayo mpamvu amakipe atari kumugura si umuntu wamagana umuntu ugeze iki gihe nta kipe iramugura ntayo mubarabu n'ese w'ibyo bintu ushaka udutega ukabura icyenda utamenye umwaka yadutsinzemo ntiyari 2017 cyangwa niba ari twose muri kariyeri ye yose kandi arakuze 26 urumva ubaho ukinnye sezo nyinshi nabuze n'utwo yakocoyeho Akim Taiwo ubwo ni umwe kabisa Rayon Sport ariko rero ni dasi turabanza twemeranye mbere yuko mutangazajya dundi rutazamu twemeranye kuri Rayon Sport ikeneye umwataka mu buryo ubwo aribwo bwose iramukeneye kuko bahari n'abantu nta kigende iramukeneye nubwo nyine n'umutoza agomba kwiga uburyo bwo gukinisha abahari igomba kumushaka nyine rutayizamu
ubwo rero uwitwa rero bafite kizigenza w'umukinyi bazanye avuye muri Congo Brazzaville yitwa nde rekangaze eh yabarangiye undi eh nawe ntacyo arakora uri nanize numva ikipe irahiga umwataka ikibazo hari igihe yanabarangira ugasanga ni uruwinga si n'urwataka ntabwo iyo abikora kandi abona ko Rayon Sports ishaka umwataka kandi ariko abamanaje bakora hari igihe arako bigeze kuzana bavuga ngo nakataka cyakira uwitwa Jordan Mvurutu Mvurutu hanazica abantu Mvurutu wamenye Mvutu neza ni Mvurutu nawe ni rutayizamu namubonye ni Mvurutu cyangwa se Mvurutu nk'uko bivuga akaba ari umukinnyi wakiniye Leopardo Dorizi umwataka w'umunyakongo Brazi niba biri urumva arahitamo umwe ariko nayo ikomotse yarakomeje cyangwa yarakubiswe ngira ngo nange numva yarasinze yarayitsinze Mvurutu akaba rero ari muri Leopardo Dorizi yavuba niba biri arahitamo umwe amudanza uzige ka kantu kanga buvuga uti hari ibihugu bitandika statistike by'umwataka nawe kongereho kuko nk'uyu nguyu ndabona nta kintu bakwereka wowe n'umwana wo nguwo niba biri amuhaye arambwira ati hitamo umwumva uzanegosiya nawe ok Leopard Dorisi reka nawe turebe match yakinnye niba yari arimo kuko wowe ndabona bakinnye na Belouizdad ndabona we bavuga ko rwose uyu munsi ari yakinira aha shaka ko bakinaga na Belouizdad muri Champions League ni muri Confederation ni bakinaga na Belouizdad yewe wani Belouizdad bakinaga Champions League nibyo Champions League kabisa kumbona lineup yabo ndayibuze yabatsinze amaza n'amage ubwa mbere yabatsindiye muri Congo Brazzaville biri kubusa Congo Brazzaville ni bibiri kubusa nibyo hariya kimwe kubusa okay nta naho uri kubona n'urutonde narubonye ntawe nta narubonye kabisa cyangwa abantu tuvuga ko ntabwo ari muri aya makipe hari igihe rero bamwomeka ku ikipe wenda yigeze kunyuramo akabeshya ko ngo akikinira kandi wenda yaragiye ajaja no kuri bench ndabona abitwa ngo ba Michel Lenge kumu ba Prince Gasami Maleke Mvurutu nawe rwose nawe ataka Jean Fidèle mutangazaje abo bantu niba shaka kumupfunyikira mutubura niba mutubura niba bamu niba koko abirimo nabo bakinyi rero mu rero irimo iragendirira biravuga iti ako biranagoye rero kuri iyi deadline day n'abakinnyi benshi baba barasinyiye amakipe utagira ngo biroroshye ubundi munsi wanyumuzana ibikinnyi bibi pe umukinnyi nuwo witondeye ukamureba akareba ka ndiyano anasamo bafite imvune babuze amakipe niyo mpamvu babishatse banabyihorera igihe nk'iki ni nk'uko nyine ikipe igira gutya ikagura Savio ikipe ikagira gutya ikagura ukaba wagura byemve ni mugenzi udafite ikipe uri hafi yawe ko rero urumva ni hatari kabisa kuko abiki gihe turaza kugera nko mu Bugande aho Express yasinyishije Saidi Cheyune wazamani namaze iminsi ahiga ikipe nanjye ngikira n'umurebe urashaka nk'ikipe bawenda bagomometseho yavubahangaha kandi ntayo yari arimo ariko rero nubwo atari cyangwa se yakinnye match ibanza nde iyi Mvurutu nyine kandi umuvuze kuko ndabona ahantu hari akantu bakwereka ko Champions League yakinnye match imwe nshobora kuba ari idafite line up agahita avunika tangazaga uyu munsi ko badakwereka ko yakinnye iminota 35 ahubwo ashobora kuba yaravunitse atakwere nta hantu namubonye muri Dorizi Jordan Mvurutu abakinnyi duhaye umunsi ndabona nta kirimo ni ku mazina gusa ko muri Leopard Dorizi yarangiye bakinnyi kuko watubwiye ngo hari abakinnyi b'imyaka akaba yakinnye sezo yose sezo yarayikinnye Mvurutu arimo ndetse ntiwabonye ko afite izina rye ririmo Mvurutu reka twe turi kureba ibikorwa ntabwo bandika statistike ariko rero ntabwo bandika hangaho ugiye ushobora gushaka statistike z'abandi nabo ukazibura ntabwo bandika andikamo umugunga urebe ko ubona statistike nibyo rero ubwo nibyo kuri Rayon Sports
kwa rero Rayon Sports nyine irimo no kugira ngo yubake ari na kongira ngo nayo ikomeza n'imyitozo haruna niyo zimakomeje kuburi rirengera mu myitozo mugunga ariko wanditsemo wabo ni zina rye ariko nabwo wabona ko yatsinze igitego ay wabibona ntabikorwa ntabwo wabibura byihorere ntabikorwa aya mugunga Ever ntabwo wabibona ntabwo wabibura nese ntitwandike iyo yatsinze igitego za nyarwanda za gihe ntibyandika hose ntibagende bandika bati niyo watsinze igitego mu gihe runaka ntabwo wamubura ntabwo wamubura ko mvuruto ushaka ushaka ni foto yo kayibura kubera ibyo n'ibyo kubera ko ntabwo bandika kubera nta kintu yakoze ntabwo bandika mugunga ziko banakwerekaga afite igitego muri CAF Champions League nde cyagira cyapere cyo ashyira batuye mu zatanditse monastire nyine cyo mu Rwanda barandika ko afite imikino 5 ya Champions League n'ibiri ya Confederation 7 afitemo igitego kimwe mu Rwanda barandika bakakubwira ko yakiniye APR Kiyovu gorira gahose kandi baze nejo bundi yafatye kandi ni transfer market oya nukugira ngo ejo bundi abona karya giye nane se ubandi bo ntiba ntipaye ariko rero ariko kirasana tubwiye kwa mugani nawe ari ikipe agiye kujya haruna ngo yagiye nabikubwiye wowe haruna ngo yagiye haruna ze yaburi wirengere ngo umushukanye wa usukanye ngo bamugure koko nako saruna bamushuka wowe haruna rero nane nabo amakuru nari mfite ntabwo ngo haruna yari ari bari udufaranga shimiye imibanire n'ubuyobozi ku makuru yari ahari n'umutoza nabi byose bigira amafaranga bamwemereye atarabona ariko haza no kuza mu kakantu rewo ni dasi za gahunda yavuze ngo ntago ndi kwemera neza n'umutoza nawe ngo hari icyubahiro atamuha sanga ari ukuntu atumva neza yewe ngo no kuri match y'amagaju yari ari mu bakinnyi bari bugaragare ku rupapuro rw'umukino ku munota wa nyuma ngo abivamo kubabonye Rayon Sports ntabwo abakinnyi bajya kuri fede match bari bujwe rero haruna mfite utwo tuntu tw'utubazo nyine utamenya udufaranga mbaye ntaratumuha natubika kure ntayo wamuha wamwambura ese yashesha akigira nko mu barabu uko ariho numva wa mugani bamwemera se nibyo rero hanyuma se mutangazagiye ibyavugwaga ngo Pichu ashobora kwerekezayo bimeze bite ntabwo Pichu ari kuri gahunda y'abagenzi nawe nawe yabonye ikipe mu barabu nawe aragenda si we wenyine kuri benshi ejo hari na transferi cyangwa ku wa gatanu dushobora kuzavuga izabirimo ibifaranga byinshi cyane uyiri inyuma ubundi yiryamiye amajanja nibyo rero muri Rayon Sports bwo ni ugukomeza imyitozo itegura iyo mikino hari ya football rero mu rucaca nyuma yaho ku munsi w'ejo rwakoze imyitozo ariko ntabwo rukikora nimugoroba rwayizanye mu gitondo muri aya masaha nibwo bari imyitozo amakuru ahari akavuga ko ba bagabo nabo batabigendagamo neza b'abarundi ngo noneho bari bongeye kwemera kongera kuza bagakora bari baje ari nako bakibashakira ibyangombwa ariko nabo bakavuga ko ngo hari udufaranga tunotoro batari barabahaye ngo hari utuntu tw'izabitanu tutari twatashye bati rero nimubanze utwo tuntu tw'izabitanu ngo dukemure mudukemure turabona gukomezanya namwe ari nako ugira ubona ategura imikino ya gicuti nyine ariko itaramenyekana nabo hanyuma ya Kigali nayo bakaba bazindukiye gushaka ibyangombwa bya Emmanuel Wokwi nawe yari bitarakunda se bavu no kubwira ngo bamupa polisi anisa bakupamiti ni itari yakabonetse ariko ubwo se kumupapura biroroshye ko ni sene nzi ko nta kintu kirajya aho Rayon Sports sene tuba duhari dukeneye ntabwo se ubwo Rayon Sports yabaye injanje igahita ibyinjiramo ibyinjiramo se ariko dore nk'uko nguko kugura mu kajagari igahita ibyinjiramo ntizi urwego rwe ntiyigeze guhura uduka ukaba umukubise mu mafaranga umupira hari igihe ubeshywa nyine yesi kabisa ubwo rero nibyo hanyuma nibyo twumva twasoreza kuri aya makipe hano iwacu mu Rwanda n'imikino ya gicuti nyine bagenda bategura tuzagenda tuyigarukaho